itaka cyangwa se ya myanda yamaze kujya hehe muri mu ugahita ko ifashe tumaze gufunga iyi muntu ifite ikindi gice munsi gikompressinga bya bintu byahura na hano ku mufuniko bigahita bifata yako yino muntu kubera ko uri gukora nta bundi buryo ukompressinga ukumanura iyi hantu urayimanura urabibona ko ukumanura hano harazamuka bivuze ngo cya gice kirimo hano kita gikompressinga kizamura noneho bigafatana hano kuri rigi ku mufuniko cya kintu kigahita kigira ya ntego isa neza nyamutwe twakoze urapressinga gutya bigahita byegera iyo urangije ngo ukumanura witonde kugira ngo ubone aho utakurangira gutya bya bintu bikazamuka urabona ko kita kizamuka gifite yaje yamu ubundi ugahita ukuraho kabiri yawe ukajya kuyandika cyangwa se ukayikorera muri make imashini ikora abayikora